Ndabasuhuje, bahaye ikaze kuri channel yanyu Urumuri rw'Ubuzima. Nitwa Kari. Ese waba ujya wibaza impamvu abakobwa beza aribo bakunda gutinda kubona abagabo cyangwa se bakagumirwa? Uyu munsi twabateguriye zimwe mu mpamvu zigera ku 10 zituma abakobwa beza aribo bagumirwa cyangwa se bakahera iwabo. Bahaye ikaze nanone. Buri gihugu, buri gace, buri muryango mugari usanga ari nkaho ufite ibyo ugenderaho kugira ngo abagize uwo muryango bemeze ko umukobwa ari mwiza cyangwa se umugore ari mwiza. Akenshi usanga hibandwa ku miterere y'umubiri, indeshyo, isura n'ibindi. Ugasanga hari abakobwa hafi y'abantu bose mu muryango runaka bemeza ko ari beza cyane. Gusa nubwo bimeze uko, hari imigani itandukanye igaragaza ko ubwiza bw'umukobwa budahagije kugira ngo yubake cyangwa se kugira ngo abe yagira urugo rwiza. Aha hari nk'ugira uti gishongore cy'umugore nicyo cy'imbwa, nta gishongore cy'umugore. Hari n'undi ugira uti ubwiza bw'umugore bumugeza ibwami, ariko imyifatire ye niyo ituma ahaguma cyangwa se aharamba. Uyu munsi rero twabateguriye impamvu 10 zituma abakobwa beza batoroherwa no kubona abo bubakana. Impamvu ya mbere ni ukubatinya. Umukobwa uteye neza, usa neza ku isura, mbese wa wundi uca ku basore bakavuga bati uyu mukobwa arakeye. Kenshi usanga abahungu batinya kumuvugisha, kandi mu by'ukuri nawe akeneye umuba hafi, cyangwa se rimwe na rimwe nta n'uwo agira, ahubwo uko ateye kukamubera imbogamizi yo kumucaho abantu. Ibyo rero usanga biba ikibazo gikomeye cyane, ko muri kamere y'abagabo baba bumva ko aribo bakwiye kuyobora gahunda nyinshi. Akenshi rero iyo umukobwa ari igishongore, abasore usanga baba bumva ko batari ku rwego rwe, cyangwa se ko adashobora kuba ari aho adafite umusore yihebeye bazibanira. Impamvu ya kabiri ni ukubabonamo agasuzuguro. Rimwe na rimwe hari igihe aba abona abasore benshi bamukeneye, aha niho ahera batera icyizere. Umuvugishije yaba atamuhaye akanya, akaba yahita amubonamo agasuzuguro cyangwa ubwirasi, kandi mu by'ukuri atari agasuzuguro, ahubwo ari uburyo bwo kumwirinda. Abakobwa beza bagira ibyago byinshi. Ubwiza bwabo bugaragara bakiri bato cyane, bityo abasore benshi bagatangira kubatereta imburagihe. Urwo ruhuri rw'abasore babifuza rutuma bishyiriraho uburyo bazajya birinda kugira ngo badahinduka udutebo bakayora ivu. Ikindi kandi ni uko muri uko kubenga birinda, niho amakuru agenda agera ku basore bose ko uwo mukobwa atajya yemera, bigatuma bareka kumwiyegereza. Ibyo bituma igihe akeneye guteretwa bitamworohera, kubera ko abasore bose baba bakeka ko atabakeneye. Reka tugere ku mpamvu ya gatatu, yo ijyanye no kubabonamo ubunebwe. Hari imirimo imwe n'imwe abasore baba bibeshya ko umukobwa mwiza atakora, nko guhinga, gucuruza utuntu duciriritse n'iyindi, ahubwo bakababonamo isura yo gukora nko mu biro cyangwa ahandi hantu hiyubashye, kandi mu by'ukuri nyir'ubwiza bwe bumwemerera kuba mu buzima bwose rimwe na rimwe anakennye ku mufuka, kandi akabubamo afite umutima mwiza, ariko akabura amahirwe atyo. Aha niho abasore babaho mu buzima budahenze bahera bavuga ko batabasha kubona ibyo batungisha ibyo bizungerezi, bagahitamo gushakana n'abo bumva ko bakwihanganira ubuzima bwose. Impamvu ya kane yijyanye no kubahuriraho muri benshi bakabura amahitamo. Bitewe n'aho ari, hari igihe abasore bamuhuriraho ari benshi akabura amahitamo, ahubwo agakunda rumwe rwo mu kigare, atendeka abasore, akabura uwo akunda n'uwo areka. Mu mibereho y'abasore, iyo umukobwa amutendeka arabimenya, kandi iyo amaze kubimenya ahita ahindura intego. Niba intego yari ukubana akaramata, igahinduka kuryoshya, kuko aba yamaze kumenya ko uwo mukobwa nta gahunda agira mu buzima, kandi akaba abona ko adashobora kumusiga gutyo gusa.
Reka tugere ku mpamvu ya gatanu ijyanye no gukeka ko afite umukunzi. Umusore ashobora kwitinya yumva ko umukobwa nk'uwo ataba yarabuze umukunzi, kandi mu by'ukuri yaramubuze burundu. Benshi bagahora bamutinyira ubusa. Ibi bibaho cyane iyo umukobwa ari mwiza, abasore bose baba bibwira ko afite umukunzi, bibwira ko niyo yabemerera yaba agiye kubatendeka n'ibindi byinshi, kandi mu by'ukuri byose baba bibeshye. Impamvu ya gatandatu ijyanye no kumubonamo ubwibone. Umukobwa ashobora kumenya ko ari mwiza, nawe yakwireba uko ateye kuko akabona ari mwiza pe. Ibi rero nibyo bituma nawe yirya ku giti cye ntawe abangamiye, cyangwa se akagaragaza ubwibone n'iyo ataba asuzugura. Gusa ibi bigatuma abasore bamubonamo ubwibone, bati uriya ntabwo yatonora igitoki, ntabwo yakoropa mu nzu pe, uriya se ahubwo yakwisiga amavuta y'amake n'ibindi byinshi. Impamvu ya karindwi ijyanye no kumubonamo inshuti yo mu gitanda. Abasore benshi b'abahehesi akenshi iyo babonye abakobwa beza cyane baremera bakabamariraho ibyo bafite, ariko intego bakayigeraho, bakabasambanya. Ikibabaje ni uko iyo bashaka kubaka urugo basubira inyuma bakajya gushaka ba bandi bakeka ko badafite ubwiza wenda bushamaje cyane, ariko baciye bugufi badatangarirwa na benshi. Hari uwavuze ko ufite umugore mwiza aba anganya ibyago n'uwejeje ibigori ku nzira. Ibi ni ukuvuga ko umusore yumva ko yajya ahora ahangayitse igihe cyose yaba abana n'umugore abagabo bose bifuza. Tugere ku mpamvu ya munani ijyanye n'amakuru yumva ku bandi. Umusore ashobora kubaza amateka y'undi mukobwa azi ko yari mwiza atarashaka, nyuma yagera mu rwe rukamunanira. Ibyo nabyo usanga abasore babigenderaho bavuga bati wasanga nawe umugejeje mu rugo yamera nka runaka, umwe twirirwaga dutangira ngo ni mwiza. Ibi nabyo bikaba byabuza umukobwa amahirwe, kandi wenda atari ko anateye. Impamvu ya cyenda ijyanye no kumubona nk'uvuka mu muryango ukize. Umukobwa mwiza wiyitaho, kabone niyo yaba avuka kwa ngofero, abasore benshi iyo bamubonye bahita biyumvisha ko avuka kwa minisitiri cyangwa se kwa generali, kandi wenda avuka kwa ngofero ahubwo ari uko aba ashaka kwiyitaho nk'umwari. Abasore ugasanga bamutinyira ibyo adafite, imyaka ikamubana myinshi yarabuze umukunzi. Reka tujye ku mpamvu ya cumi ari nayo ya nyuma ijyanye no kwibwira ko yazajya guca inyuma. Hari imvugo benshi bakoresha ko umugore mwiza atarongorwa n'umugabo we gusa. Ibi rero nabyo bitera ubwoba abasore benshi, bagahora biyumvisha ko umukobwa mwiza n'ubundi namara gushyingirwa abandi bagabo bazajya bamurabukwa, bakamwifuza ndetse bakamushukashuka kugeza bageze ku byo bashaka. Gusa ibi usanga ari ukwibeshya, kuko ushaka umugore ntamurebera mu miterere y'umubiri we. Umugore mwiza umuhabwa n'Imana. Umugore mwiza ukamubonera mu bikorwa akora, bikaba akarusho iyo akweretse urukundo rw'ibikorwa aho kukugaragariza rumwe rwo mu magambo cyangwa mu mashuka. Wowe rero wibazaga impamvu abakobwa beza bagumirwa cyangwa se bakabura abakunzi, izi ni zimwe mu mpamvu 10 twabateguriye zibitera, nubwo atari zo zonyine. Mwakoze kudukurikira, tubararikiye gukurikira ikiganiro gikurikira. Komeze kugubwa neza.